Iyi manuka yabereye mu gasantere kabatsinda mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 26 z'ukwa 10. Ahubwo twahageraga twasanze uyu muhungu wagonzwe warupita igare agaramye iruhande rw'umuhanda, naho igare rye rikiri munsi y'amapine y'iyi modoka yari itwaye amata ari nayo yamugonze. Abaturage mu burakari bwinshi bavuze ko bababajwe n'amagambo yavuzwe n'umushoferi wari utwaye ino modoka yakoze impanuka igakandagira uyu munyegare. Bari bari mu cyerekezo kimwe ngo kubera yuko akimara kumugonga abaturage bakamuvugiriza induru. Yavuze ko ngababajwe n'uko ngatamusandaje ngamwice, ngo dore atari we muntu wa mbere yaba yishe, ngo ikindi kandi imodoka atwaye ngo akaba ari ya generali. Ubwa mbere ugonze wishe benshi wagurije, yivugiye si ubwa mbere ngonze. Umushoferi araje igare ryari riri imbere ye, umwana yazamukaga n'imodoka izamuka amuturuka inyuma aramugonga, akimara kumugonga yanga gufata feri tuvuza akaruro abantu abaturage twaduhari, yari ashaka gukomeza kumukandagiraho imodoka mu gihe tuyihagarikishije. Asohotse mu modoka aravuga ngo ntitumusakurize, ngo ari muri soransi, ngo sagwa ari ubwa mbere ngo agonze ngo akorera ngo generali major. Uwo generali major n'Imana ararema ku buryo ubuzima bw'abantu butakara, ku buryo afashe n'igare akarihindukiza akarikura mu buryo ryarebagamwo, akongera akaricurikisha kwa gutsibanganya ibimenyetso. Bazanye imodoka y'ibisambo idafite purake bayiparitse aha ngaha ngo bamujyanye kwa muganga kugira ngo bajye kumuterayo. Ubutabera dufite aha ngaha bumara iki butagerera ko aho ikibazo kibereye ku gihe kugera aho umuntu arinda apfa ngo bakorera ba majoro? Nta muntu utaba majoro muri iki gihugu ashaka gukorera neza igihugu yaba majoro ku munsi yabisabye Uwiteka bakanabimuha. Ubu majoro ni ibintu umuntu atizwa akabikoreramo neza n'abakorana nabo. Icyo ni cyo kibazo cyakiriho. Ubundi umuntu wacu mu w'ubutabazi agera kwa muganga abaganga bamukurikirane. Nkimara kugera aha ngaha ndabajije, ese mbajije umushoferi, wa mushoferi we urabona ukoze impanuka? Ye, impanuka zibaho. Buretse ndamubajije impanuka zibaho, yego. Ese niba impanuka zibayeho, uyu muntu tumukorere ubufasha tumujyane kwa muganga ngo nigishaka gife ngo ndi muri sorasi, urumve? Uriya mushoferi yagonze no bazamukaga bose amuturuka inyuma ahita amugonga, noneho abangaba bahise bavuza induru arangije ahita avuga ngo ubundi se ngo murantera ubwoba ngo mwinsakuriza, ubundi se ngo murabona ari ubwa mbere ngonze umuntu, ngo iyi modoka ngo ni iya majoro, ngo nta kintu mwaza, ngo iyi modoka ngo ni iya majoro, ngo iri muri sirasi. Nanjye ndavuga turavuga duti noneho niba ari iya sirasi, ari muri sirasi ntabwo iyi modoka iducika. Bajya kuzana abakabarisa aba ngaba nibo baje mu mudugudu, barajya bazana urumodoka rw'umubare tutazi iyo ruvuye ngo ntibamushyiremo, ndavuga ngo nibahamagare polisi iba iza ipime hano hantu. Mwiza ni igisamba, ni ikirara, ni ikirara akwiriye kujya mu muhanda. Jyewe nitwa Yuje Mbaya Venusite, uranyumva nyakubahwa? Jyewe nitwa Yuje Mbaya Venusite. Uyu mushoferi ntabwo akwiriye gukora mu muhanda kubera yuko n'amagambo yivugiye, ntabwo yakakwiriye kujya mu muhanda ngo agendane ikinyabiziga, ntabwo akwiriye kujya mu muhanda. Uyu mushoferi ntabwo ari umuntu ugira umutima wa kimuntu. Aba baturage bakomeza bavuga ko ari icyo basaba polisi, cyane cyane ku myitwarire y'abashoferi nk'aba bakunze kugonga abaturage basa naho babigambiriye. Yakora ni uko yakurikirana ubuzima bw'uyu muntu, noneho uyu mushoferi nawe bakamuhana by'intangarugero ntazasubire mu muhanda. Njye banyita kubw'Imana Pierre, uyu mushoferi nibamusubiza icyemezo cyo gusubira mu muhanda bitewe n'uko ibintu akora ni ubugome bumurimwo, amagambo arenze ku gikorwa bamaze gukora ni ingengabitekerezo. N'ubu ngubu n'ubu ni uko kwihanira Imana leta yacu yabikuyeho, ntabwo muba mumusanze hano. Kandi n'iyi modoka twakuyangiriza ku buryo itazongera gusubira mu muhanda, ariko bitewe n'ukuntu batwigisha buri munsi, bitewe n'aho tuba, bamukure mu muhanda icyo twagisaba, ku buryo nawe azajya abona utwaye akamuha agaciro, akabona ikiremwa muntu kiri kugenda n'amaguru, akabona ko moteri yicayeho mu mutima we atariyo moteri irimo, akamenya ko umuntu n'undi bose baremwe kimwe. Bamukuye mu muhanda baba bafashije n'abimanuka zitarabaho. Wagonzwe agahabwa uburenganzira bwiwe, nyine n'uyu muntu wagonzwe agahabwa uburenganzira bwiwe, kubera ko twebwe ntabwo tugomba gupfa nk'ishishi, dufite leta igomba kuturengera. Uyu munyonzi mwarimu muzi?
ugenda muzi ni umuyede wanje urumve ni umuyede wanje genda mu maso ni umuyede wanje ndamukoresha igihe cyose iyo mbonye akazi ntabwo nzi ukuntu yitwa ariko mushiki we ari hano urumve urumve ariko uyu mushoferi leta niyigira ikintu bikoraho kuko niba abashoferi bose ari uko nguko bazajya babigenza abantu tugenda n'amaguru ubuzima bwacu bwazajya butakara mu muhanda buri kanya ngo mwari kwihanira usibye yuko leta y'ubumwe yagize uko kwihanira ari icyaha iyo iba ngombwa twari kwihanira none leta iratwigisha twumvise inyigisho iduha ntabwo twihaniye rero leta nigira iki nigira ikintu bikoraho uyu muntu kuri jyewe ku giti cyanjye ntabwo yagakwiriye kongera gusubira mu muhanda ngo yongere afate ikinyabiziga cyicare hejuru umuntu nitumaze atese umuntu ukagonzwe urabikoraho iki tumuhe ubuhe bufasha n'igishaka gipfa ndi muri sorasi imodoka ni ya majoro iryo ni ijambo koko akagombye kuvuga uri umuntu ukoze impanuka impanuka ko zibaho iyo ariko tukamujyana kwa muganga jyewe yuje mbaya venusiti ni uko nguko mbivuze mu gitekerezo cyanjye igara isa rihindukiza ryarebaga ruguru ahita arirebesha hepfo amwereka ashaka kugaragaza ko amugonze amuturutse amuguye ari umugonze nabwo n'uburyarya bari kugaragaza nk'umuntu wakoreye icyangombwa cya perime ukunira akarita umuntu ayikorera bakamwigisha inyigisho biriya bintu ntabwo bigaragaramo urebe kuri ya modoka ye yagiye arashushanya agiye mu modoka arayatsa nitwe tumwikuriye mu modoka ngo yere kwimura imodoka leta imanze yagere irebe ubushobozi bw'umuntu agonze n'ubushobozi bw'ikinyabiziga kimugonze n'uburyo kimugonzemo mbere yuko ibyo ngibyo bibaye twese asa dukuba naze ubundi iyo aba ari nk'umutwe umwuhari abavuye mu modoka akamukubita yari no gufata n'itindu yagufata n'itindu bano bagenda nijoro bagendana n'amashoka abashoferi bagenda nijoro bakora amajoro bagendana n'amashoka kuko yashakaga kumwurira wese ureba ahantu ipine ryaturutse kuko ngo umuntu ukamutuka kukaguru karinda ugera aha ngaha buriya n'ubuhungu bw'uriya musore ntarabyara ashobora kuba atazapfa abyaye bitewe n'ukuntu amwangirije ni agahinda twebwe tugize ahantu ibintu bibereye ariko biratubabaje uyu muntu natwe batamuduhaniye ngo tuzabibone n'ingengabitekerezo y'amagambo akoresheje ngo ntabwo ari ubwa mbere naba ngonze ngo ntabwo yaba ari ubwa mbere ngo nishe ngo ngewe ngo ndagonga ngo nkaguma mu muhanda ndi gukora ngo nkorera ngo majoro ngo generali ngo arazwi ngo arenza ngo ngewe ngo nduta ngo igihugu ngo nkorera ngo igihugu yego rasi icyo gihugu se ko tukirimo tugitijijwe tutabaye tugitijijwe twakibamwo gute ubwo bushakashatsi mu busesengure twebwe ubushobozi bwacu ngo ndagutumye jyewe yuje mbaya venusiti ndagutumye mba tubyakiriye nawe pe uriya mugabo afite ingengabitekerezo mbi kuvuga ngo ngiye si ubwa mbere ngonze reka ariko ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bamuhane yihanukiriye pe ntabwo ari ibyo ese kuba twari imodoka yo kwa generali biri mu burenganzira bwo kwica abantu reka turi abanyarwanda dufite igihugu cyacu ariko biriya bintu ntabwo ari ngo si ubwa mbere ngo yishe ngo arazwi ntabwo ari ibintu bizima ubu ngubu n'imodoka ari yarazanye yaragiye kwita ubwongesho yashatse kwatsa imodoka ngo agende tumukura mu modoka natwe abaturage turavuga ati ntabwo iyi modoka iri mu mutware muzana mbirasa aba ari iy'umutware ikibazo perime afande atanga ashyiramo iyo kwa generali mwemerera kwica kubera iki izo atanga no mu byo batanga babanza niyo waba uri umunyamaguru aba akwiye kuguha agaciro kawe ari nawe bamwitambitse agakwiye kureka agatambuka kubera ko biriya mu bintu byose twigishwa nabyo birigishwa rero agomba guhanwa bikwiriye nta mpamvu afite ituma agonga umuntu ajye kumusubira murangize kirazira ese uyu mushoferi bamwe baravuga batashobora kuba yari yasinze mwe murabibona mute gutwara wasinze ubwabyo nabyo ni ikibazo bamupime basange niba yanasinze bamuhanire gusinda no kuba yakoze ibintu yarengeje ku mategeko n'amabwiriza nonese polisi yemera muntu gutwara yasinze iri jambo yarivuze ngo siyo wamere yaba yishe yabivuze ngo siwe wa mbere siwe wa mbere yarivuze ngo siwe wa mbere twebwe ubundi mu bintu byose bibaho
twemera abakire kandi turanabuba niyo turi kubaho kuri iyi si turiho tuba turi abacakara babakire twakabaye kwa turi kumuvugira bitewe nuko wenda kugira ngo nitunaduha turi kumuca w'incuro ariko uyu munsi wa none aravuze ngo si ubwa mbere naba ngonze ngo birambabaje kuba ngo ntamumenye ibifu namuturikije ibiki ngo aba nagonze ngo nabagongaga ngo nkasubira mu muhanda ngo nkagumya nkakora ngo none ngo ndababaye ngo afashe imodoka kugira ngo imodoka atayikura aha namugongeye nuko tumubwiye ngo wibeshe ugatirimura w'ipineho gatoya turayimena nawe tukumena kwihanira ntabwo tubifite ariko nugendana natwe ugakurikiza amabwiriza ukajyana umuntu kwa muganga polisi ikagera ngaho igapima ikaguha icyemezo ukagenda cyangwa bakayijyana ibyo ni ibyawe uwo generali wawe turamuha agaciro ntabwo tumubangamiye ahantu ari ntabwo ariho turi twebwe ibyo turiho n'ibyo tureba by'impanuka ibaye dushaka kugira ngo tubone ubutabera bw'ubufasha bwo kuvuza umuntu. Nyuma yo kumva ibitekerezo by'aba baturage twegereye umushoferi wari utwaye imodoka yakoze impanuka mu ijwi rye avuga ko ibyo arimo kwagirizwa n'abaturage basa naho barimo kumurimiraho itaka ngo kuko nta muntu ufite umutima wa kimuntu wakabaye avuga amagambo nk'aya. Njye nitwa Habyarimana Eric nkandi umushoferi w'ishe Jadari. Ayo makuru ntayo navuze kuko hari abaturage benshi cyane bageze mbikimara kuba sinanamubonaga ko namugunze kuko mba namugunze tuba yewe yaturukaga hariya nanjye nzamuka kandi aho narinzanye amata ni hano urabona ko nahageze nanagendaga gakeye ni hano kuri iriya dayari narinzanye amata sinanakomezaga avuga mu byibuze mvuge ngo nihutaga ndi gukererwa aho najyanaga amata nari mpageze ndende nagiye kumana umuntu avuga ngo ukandagiye umuntu ndebye inyuma muri rotovizeri mbona koko namukandagiye igare niryo nafashe n'amaguru nahise mfata fire ndahagarara kuko nari mpageze. Iryo jambo abaturage ikintu cya mbere twabanje gukora twabavuze ngo tujyane umuntu kwa muganga nahamagaje imodoka ngo imujyane kwa muganga abaturage barabyanga ngo bategereze ambulance. Ayo magambo yo ni ukumbeshya nta ntegeze mvuga mwabaza n'abandi bari bahari ibyo ni ibyumviro byabo. Ubwo twakubukaga ibatsinda habereye impanuka polisi yari yatangiye gukora iperereza ku cyaba cyateye impanuka ndetse no gutera imetero mu gihe uwari wagonzweho yari yamaze kujyanwa n'imbangukiragutabara kugira ngo ajye kwitabwaho n'abaganga. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.